Ese turi kuri Kigali PLS Stadium nagiye kubera umukino utoroshye cyane umukino ugiye guhuza ekipe ya Magaju ndetse n'ikipe ya APR Football Club turi kumwe n'abakunzi b'ikipe ya APR bagiye ko batwara igikombe cya 2022 dutangira gwitwa nde nkuko bisanzwe nereze guturuka i Musanze bo igikombe turakishimiye ni igikombe kigenda mu bindi naho iki ni igikombe kigenda mu bindi ibikombe byo murabizi rundi ni ibyacu champion ijya gutangira igikombe rwose twamaje gutegura rwo tuzakibika nkuko bisanzwe rero tugomba kugitwara uko ndo bari icyacu nicyo kabisa nuko bimeze hanyuma abaturutse Musanze bageza ngahe ryari nageze hano nko mu masaha yine naringeza hanga gutyo saa yine naringeza hanga hanyuma uno munsi ekipe ya Magaju mwe kintu mu kintu ubanza ariko rero nsho no kuba yana bate uyu munsi Amagaju muratsi nkuko bisanzwe rwogo nuruca abana gose mbwiye ko uruca abana ntabwo naba mbeshye Amagaju turi tayari kuyatsina ndetse rwogo nta nakubeshye nkuko ubushize rero nabivuze dukina na Rayon Sports nonzi ari itangazamakuru twavuganye babwiye ko mba kubiteye ibiri match irangiye baranshaka ati se wabivuze ushingiye kuki uno munsi na Amagaju ndiyatera ibitego bitatu birukanka bitatu biratsindwa nande tutangaza icyambere kira bibiri biratsindwa na barafinda bo chukomeka wacu narashyiramo kimwe bitambaho mavigitambaho ma narashyiramo kimwe eh namwe murakoze hanyuma reka tugane nabandi bakunzi b'ikipe ya APR Football Club witwa nde ni gikona international gikona international gikona tayari barabizi uyu munsi mujye guhana amagara barabizi urabona ko urumva bona rakaye mu ndirimbo nga APR gitwara yari yambaye ishati kuki munyicira ariko nga APR gitwara yari yambaye iki yari yambaye ishati y'umweru yari yambaye ikote ry'umuka yari yambaye karuvati irameje tozi karembura bare se uramuramutse neza umwubaye gasenye mwambaranye nge ni igikona international igikona international mugiye guha n'amagaju mugiye gutwara igikombe cya 2022 duhere kuri wowe uyu munsi wawe uteguye kuva mu gitondo kugera ariko mana wa magaju umva na wa magaju yo mu rufunzo ngiye gikona international sindi ni matwe turi kumwe mu karasisi ibyiza wabonye uko twatangaje kuri radio ngira ngo nawe wabibonye haye gikona international sibyo nta mwana usiye aravuma sibyo kandi reka nkwibire sekere amagaju ubundi wenda hari abantu baje babareyeho ngo kudutsinda kudutsinda kw'amagaju ni nk'uko washakira isosi mu njugu sibyo mu njugu ugasaba tugasubiramo neza ngamagaje gutsinda APR amagaje gutsinda APR ni nk'uko wafata injugu turatugori barya ko ku muhanda ukadukuramo isosi ukarisha ubugari sibyo ngewe ushingira kuki uvuga ko ikipe amagaje muri buyitsinda ese reka nkwibire sekere sekere riba none se ubu ngubu amagaje ari buze kudukira igita turi muri ibi byishimo nese ubwo reka nkubwire ariko muri ibi byishimo mu bakunda ariko mu kibuga ikipe ya gutandika ariko reyo yes reka nkubwire abakinyi ifite ifite Rukundo Abdul Rahman Paplay ni umurundi ifite Destin Maranda ifite ariko wibuka ko tutaratsindwa wibuka ko tutaratsindwa ifite 11 nyine wibuka ko tutaratsindwa ngiye gikona ndakubwiza ukuri sibyo unshake mba namba ya gasuti mba mberewe nkawe ngenda kubwiza ukuri nago dushaka gutwara igikombe incishi zaguyemo sibyo incishi zigwa mu bikombe bya za Kiyovu sibyo kuko baba bafite isombe n'umuceri iki sibyo twebwe ariko akantu nasorezaho ego tangaza tangaza nasoreza wavuye muri cameraman ihanga twacyari moto ragana abakunzi b'ikipe ya APR Football Club ikintu nasorezaho ikintu nasorezaho abafana bari hirya no hino baba bakunzi ba Rayon baba Kiyovu amakipe ari yose twebwe uyu munsi nibwo bagiye kubona itandukaniro ibyishimo babone fani karabu batigeze babona imifanire mishyashya kuko ubu iyi ni mace igiye kudukura no kuri regionali iyi ni mace igiye kudukura no kuri regionali Kigali pere twe tugiye kujya iwacu urumva stade amahoro stade amahoro ndatangaje muzashyira no ku mbuga ndagasinzira ndyamye nimutabona twebwe abafana ba APR tutuzi 4500 muri stade amahoro uzavuga ati gikora n'amafana urimo urakoze cyane hanyuma witwa nde hallo nitwa kajugujugu kundi urwanda viateur kundi urwanda viateur mugiye guha n'amagaju umukino mwawuteguye mute kugira kuri ubu ngubu urabona nawe kari ibyishimo ewe buryo tuberewe kabisa turi inyange mani reba guhera ku murongo anoze ku nkweto hose turi inyange mani tangaza kuno munsi ikipe mugiye kwitsinda cyangwa matwa igikombe yabateye turayitsinda ibitego bibiri ku busa byande nande ndabikubwiye bibiri ku busa turabitsinda tubona ibyishimo igikombe tugishorembure ego ebana tuzajye ku mahoro ebana dufite imbaraga nyinshi cyane intsinzi uno munsi mamuka muyibonye marayitura nde
turayitura abafana ba peri bose n'abayobozi bose ba peri n'umutoza wagiye inshallah okay urakoze cyane hanyuma turi kumwe witwa nde Guba, nukubita umugore ngakahukana najye kumureba ahora n'ikibando munsi y'igitanda mu byakora byose aharanira ko bembwa muntu hapa dupa unahita yibaza apeyeshwe n'amagaju aje muri iki kubera iki reka nkubwize ukuri burya urya kwica imbeba nagaba baranihaka nkuko ari yo siporo twayitambitse urumva nkuko twayitambitse Tiro magajo njya kuyasona yabwiye ko twikubita bitago bitatu kuri kimwe. Yego. Ubashije umufana wa magajo nubwo nakuye umugore yihangane ndayitambika ibitago babiceye. Ni ibitago bibiri ku busa ndagira bivuze intore y'umurashi batanzira nzira ashaka. Biratindwa nande. Uwabica Shaibub. Yego. Nizira ryo Erdin Shaibub Al. Uwakabya ruhengutse nuko nubaze. Yabacukuwa omeka we. Cha binerema musaza. Uriya azavuze bikeye ariko naga buri gitego ariko cyangwa cyo ndakubwiye gutura dutsinze utura tutsinze muri 2024 natagereze kuzatsinda APR ikipe ingabo z'igihugu dore ko umva umuntu turahamagara ni Messi na turahamagara kuza gukira mu Rwanda gakiri muri APR naho ubundi turashaka gukira macha mikari na Manchester United Dukacina, n'ikipe y'umusaza bitari muratse nabyo bya Liverpool dukacina n'ikipe bitari senari y'umusaza dukacina na Manchester City macha za mikari ni macha mikari izo ni macha ni mikari igikwambe nyituye chama chamani wacu chamani wacu perezida w'ikipe wimvugiramo w'ikipe ya APR Rishad ndakimutuye n'abafana ba APR ndetse n'abakunzi bo mu Rwanda ndetse n'abo mu mahanga abahita intore y'umurashara nasiyonali okay urakoze cyane hanyuma tugiye kuba tuganira undi mukunzi w'ikipe ya APR Football Club bamwita Maxime Atari yaje afite amadarapo abiri wanamuramubona neza cyane kabisa mwese ni umukunzi w'ikipe ya APR Football Club afite igare rimeze neza cyane riteye ubwoba uno munsi waje wayipanze ute uriyumva ute kuno munsi ewana umunsi ni ibyishimo ibirori mbese nuko kwa kundi uvuga ngo umugore we yabyaye none n'inka yawe nayo yabyaye kabyara wabyaje ni byo biro kabisa ni ibyishimo kabisa we duhere kuri wewe wabiteguye ute wazanye igare umenye umunyonzi bikigo cyose tangariza abanyarwanda babwete nge kuva mu gitondo nabigenje gutya njewe ntagari kuva nge namaze icyumweru cyose mvuga ati ku cyumweru hazagera ryare ebana nkafata mvuga ati igare ryanjye nzabona ritatse gute mbese nta gusise buri joro icyumweru kimwe cya mbere nk'umwaka mana ebana kabisa ariko mvuga nti uyu munsi bucyavaho umwe umunsi hageze kabisa hanyuma uno munsi ni igikombe cya 2022 ikipe APR igiye kuba yegukana igiye gukina n'amaganda ko kwanza yamaze kugitwara ko igiye kuba igihabwa cyangwa se igiye kuba igishyikirizwa abafana ba APR muri uno mwaka hajya hagaragara kutishimira umutoza bakavuga ati nawe nagende ati ni padiri ati ni gutya nako cyatuye profesa gutya na gutya ariko nyamara abahesheje igikombe kugeza kuri aka kanya ikipe yawe ya APR muri uno mwaka wayibonye ute Njye ikipe yanjye abantu bavuga umutoza nabye ntago mba ndi kumwe nawe. Ntago njye ndi kumwe nawe kabisa. Kuko amasezerano. Njye kuri njye bayamwongeye ntari bi kuko njye mfite impamvu. Urabona twinjiye muri systeme twihuta bituma tugura twihuse nyine tu. Noneho igitangaje dutwaye n'igikombe biri likely ko twarushije kabiri amanota 13 umunsi nituramuka dutsinze. Yego birashoboka cyane. Hanyuma se uriya mutoza wenda agiye nko mu rukiko akajya ukaba ngo ugiye kumurega ngo mugiye kuburana wamurega iki koko agitwara unbeaten noneho yaje asanga abakinnyi bana baguze ubu ngubu noneho wenda akaba yanajya n'uruhare ubu bari no kurambagiza aho tuvuganira aka kanya bari kurambagiza hirya no hino urambwira ngo umwaka utaha amakipe azadukizwa n'iki koko nuko jya tugitwara muri fazale muzabitwara muri fazale hanyuma tugana ku musozo ekipe y'amagaju no munsi w'itsinda bingaya cyangwa se iya murabiri iri bubatsinde kuko biranashoboka ko yamwatwara igikombe ariko yanabateye ya burya abantu iyo mugiye guhura mwese muba muri 11 mufite amaguru abiri abiri ariko iriya kipe numva twayikubita nka bine ku busa bibiri bya mbaoma kimwe cya Shaibub na kimwe cya Barafenda igataha igasura mbonye mukanya iciyemo hano nibwo itashye iriya kipe rero sinzi ukuntu yaza ngo iraza kudubiriza ibiro igitego cya mbere cy'abafana ahubwo ngo ni kimwe ni bibiri ahubwo bibiri by'abafana rero umufana ukuntu ameze iriya kipe irabirya
ni pole kabisa kuri cyo urakoze cyane asante sana karikeza hanyuma ngira ngo rero murakoze cyane abakunzi bose ba inyarwanda n'umusaye tumaze gutumwaza kugana abakunzi b'ikipe ya APR Football Club mwigira ku ruhande tubereka abakunzi b'ikipe ya APR Football Club bose uko bari hano ngira ngo ahangaha naho abakunzi b'ikipe ya APR Football Club binjirira kuri stade n'abafana benshi abenshi bamaze no kugeramo biri na like biri like ko iyi stade za kuba yuzuye ubwo ekipe ya APR Football Club igiye kuba itwara igikombe hanyuma rero reka tubashimira cyane abakunzi ba inyarwanda ko mico bitandukanye mwese tubashimira nize gukomeza kwameze neza kubakunzi b'ikipe ya APR Football Club ibirori byiza imana ibafashe amahirwe masa kwa mwatwara igikombe wena maje kwa mwatsinda umukino n'ikipe y'amagaju nari Eric Munyanole Karikeza kuri kamera twari kumwe na Dr Vision n'abagenda bakubita amashusho ndetse n'amafoto bigiye bitandukanye umunsi mwiza ubwo turahura nyuma y'umukino.